radio ijwi rya rubanda. Bwana Ntaganzwa Jean Damascene aratanga ibitekerezo bye kuri guverinoma y'abaturage ikorera mu buhungiro iyobowe na Padiri Thomas Nahimana no kuri reaction zamwe mu mashyaka yo muri opposition. Iki ni igice cya mbere cy'ikiganiro radio ijwi rya rubanda yagiranye na Bwana Jean Damascene Ntaganzwa ku itariki ya 28 z'ukwa kabiri 2017. Bwana Ntaganzwa Damascene, ndagushimiye cyane kuba ubonye akanya ko kuza kugira ngo tuganire hano kuri radio ijwi rya rubanda. Nagira ngo ngusabe utubwire uko ubona cyangwa uko wakiriye ishyirwaho rya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu mahanga, ndetse n'ukuntu wakiriye, ukuntu wabonye reaction z'amashyaka amwe nayo akorera mu buhungiro, cyane cyane za reaction zijyana, za reaction zavugishije benshi zijyana n'ukuntu Madame Victoire Ingabire na Bwana Deo Mushahidi binjijwe muri iyo guverinoma kandi batabizi batabigishijwe mu inama. Murakoze Bwana Simeo. Mbere na mbere ndagira ngo kugira icyo vuga, ndagira ngo mbanze mbashimire kuba mwafashe umwanya nk'umunyamakuru kugira ngo nanjye mumpe urubuga rwo kugira igitekerezo natanga nk'umwe mu Banyarwanda ku birebana na guverinoma y'Abanyarwanda yagiyeho ikora mu buhungiro uyobowe na Nyakubahwa Nahimana Thomas. Kandi nkaba ngira ngo nsuze n'Abanyarwanda bose batwumva muri iki gihe, nanashimira n'Abanyarwanda baba barashyigikiye ugushyirwaho kw'iriya guverinoma, ndetse n'abatarabishyigikiye nabo ubwabo ndagira ngo ku giti cyanjye mbashimire, kuko nabo ubwabo uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo, ariko nizera ko buhoro buhoro bazagenda basobanukirwa uko bimeze. Ku giti cyanjye rero ndagira ngo ibisobanuro byanjye bitange nka Ntaganzwa Yohani Damascene, ndetse nk'umwe mu bantu bo mu buyobozi bwa Nouvelle Generation, ndetse kugeza kuri uyu munsi akaba njye ukiri perezida ntakirahinduka. Kuba iriya guverinoma y'Abanyarwanda ikora mu buhungiro yaragiyeho ni igikorwa njyewe nshima. Igikorwa nshima kubera ko umuntu uyoboye iriya guverinoma n'umwe mu banyapolitiki nemera b'Abanyarwanda badatinya kugaragaza ibitekerezo byabo, badatinya kugaragaza icyo bagamije, badatinya kugaragaza inzira banyuramo kugira ngo bashobore kubonera ibisubizo ibibazo by'u Rwanda biciye mu nzira ya demokarasi bitagombye guca mu nzira imena amaraso. By'umwihariko umuyobozi w'iriya guverinoma Padiri Nahimana Thomas akaba kugeza ubu mu bikorwa yagiye ateganya gukora mu rwego rwa politiki igamije kugarura no kwimakaza demokarasi mu Rwanda yaragiye ashyira mu bikorwa, nubwo we yabikoraga ariko agahura n'inzitane, ariko we ibyo baga yiyemeje gukora yarabikoze, aho yashoboye kubona ubwo bubasha yarabikoze. Akaba ari nayo mpamvu njye ku giti cyanjye n'ababyumva nkanjye kimwe n'Abanyarwanda ndetse n'abasaba kubyumva no kubashyigikira no gushyigikira guverinoma, nizeye ko iriya guverinoma yiyemeje izabigeraho. Iriya guverinoma rero yari izigiye kubera iki? Ubu byamaze kugaragara ko mu Rwanda batemera ko andi mashyaka atavuga rumwe nayo iri ku butegetsi atemera gukorera politiki mu gihugu. Nshaka kuvuga ku rubuga ubwisanzure rwa politiki mu Rwanda rufunze, ni ukuvuga ngo amashyaka mu Rwanda yemereye gukora n'amashyaka atanga ibitekerezo bijyana n'uko ubuyobozi buriho uyobowe n'ishyaka FPR mu Rwanda rubitekereza. Ababa bashaka gutekereza ukundi bikaba ari ibintu bibarwa nk'aho ari icyaha, nemera ko abayobozi bo mu ishyaka Ishema ariyo mpamvu bakumiriwe, kuko bari bafite ibitekerezo n'umurongo utajyana n'uko leta y'iki gihe ikora. Aha rero nkongera ngashimira abandi Banyarwanda bemeye gufatanya nabo mu ishyaka Ishema kugira ngo bashobore gushyiraho iriya guverinoma, bakaba baratinyutse kugaragaza guharanira icyo bagamije kugira ngo bashobore kugera ku ntego
ankanyibutsa ko abenshi baturutse mu mashyaka atandukanye, abandi baturuka muri nouvelle generation, abandi baba abantu ku giti cyabo bafite ibitekerezo kandi bumva bafite ubwitange kugira icyo bashobora kugira icyo bakora kugira ngo u Rwanda rushobore kwimakazwamo demokarasi, umunyarwanda ashobore kwisanzura, umunyarwanda ashobore gutanga igitekerezo, umunyarwanda haturuka mu bushobozi bwe nawe ashobore kubaho neza yumva ko mu byo ashoboye yabaho uko yumva yatanga igitekerezo kabone nubwo kitakungwa na buri wese ariko akaba yagitanze kandi ntabe yashobora kubigiraho ingaruka. Ibyo rero bigatuma ariyo mpamvu ndushaho kuba icyizere ririya uriya mugambi wagiyeho uw'icyizere iriya guverinoma yagiyeho. Aha rero gasa naho nshugika ngaruka kubirebana pere na mbere kwishyirwaho iriya guverinoma n'abayigize, cyane cyane mvuga kuri Madamu Victoire Ingabire, cyane cyane kuri Mushayidi Deogratias. Mbere na mbere ntabwo mbanza kuvuga kuri Victoire Ingabire k'umuntu wo mu ishyaka FDC. Ye Victoire Ingabire ndabanza kumuvugaho k'umudamu mpagaciro, k'umudamu picyubahiro, k'umudamu ndetse na nabara mu rwego rwa nouvelle generation, kuko uriya mudamu ngiye mubara mu ntwari. Uriya mu Rwanda hari abadamu nka batatu, si ngombwa ngo babiri mbavuge kubera ko banitabye Imana, nemera ko rwose babaye intwari muri politiki. Ntabwo mbivuga ngo nuko abo babiri bapfuye, ariko byibura Victoire niwe ntwari dusigaranye muri politiki mu bushobozi yari afite. Yagerageje kwigomwa byinshi, yigomwa umuryango, yigomwa akazi, yigomwa imibereho, kandi ubuzima bwa hano i Burayi n'ubuzima utagereranya n'ubuzima bwo muri Afurika. Ariko ibyo byose aravuga ati ndabiretse, ndamanutse, ngiye kureba uburyo nafatanya n'abanyarwanda bene wacu, basaza banjye, barumuna banjye, bakuru banjye, ababyeyi, turebe uburyo twazahura igihugu cyacu natwe giturutse mu nzira igana muri demokarasi, turebe ko ibyabaye twabifatanya kugira ngo ahari ibikomere tubyomore, abahemukiranye ushobore kubunga. Icyo kintu nka kimwubahira kumva yarafashe iyo ya mbere mu bagore tuzi u Rwanda rufite ukuntu bangana, kandi aratinyuka noneho akavuga amagambo agaragaza ko yamagana akarengane atarya iminwa ndetse anagaragaza inzira. Ubyo urwego rero rw'abantu ko baba baramushyize muri guverinoma, ahubwo nge byari kuba ikibazo iyo batamushyira muri guverinoma kandi yitwa ko ari guverinoma y'abanyarwanda. Icyo ahubwo nanjye ndiyo cyari kundera ikibazo cyari no gutuma nanjye nk'umwe wo muri nouvelle generation, uzi ko dufite imwe abayobo cyo muri nouvelle generation iri n'amahire na nyakubahwa Nahimana Thomas perezida w'ira guverinoma na w'ishyaka rye ni rimwe mu mashyaka abarirwa mu ya nouvelle generation, ngira ngo yaradufashije kame mu nabo arabyumva, nabyo ni ibintu byo kumushimira. Ndetse nabo bafatanyije harimo ba premier ministre Akishula Budara, kuko n'ab'ishyaka ryo ribarirwa muri nouvelle generation, kuko niba ari guverinoma y'abanyarwanda ni ukuvuga ngo ihuza abanyarwanda bose, nta muntu n'umwe ishyize ku ruhande. Twumva ko ka Victoire Ingabire kuba baramutekerejeho byinjira no muri yanzere yo kutagira umunyarwanda n'umwe ubarwa ku ruhande. Indi mpamvu ya kabiri akora iya mpamvu y'ubutwari bwe, yakoze ibintu bigaragara ko hari benshi batabishoboye, yewe ndetse n'abagabo batigeze bashobora kubikora. Ibyo rero bikaza ku mpamvu ya gatatu y'iriya guverinoma nyine yuko igamije guhuza abanyarwanda akaba ari ubwo buryo mbubona. Kubirebana na Mushayidi Deogratias, navuga ko ni umuntu nge tuziranye mbere yuko tunajya mu by'amashyaka. Tuziranye guhera muri 95, tuziranye tubana mu birebana na societe civile yamutegamiye kuri leta, ariko by'umwihariko tuziranye kubera ko ibitekerezo bye. Ni umuntu kuva nge namumenya kuva intambara irangiye ari mu bantu ba mbere mu babarwaga mu bacetse ku icumu utarigeze urya iminwa yamagana akarengane kakorerwaga abandi bantu. Atinyuka akavuga ati nubwo itsembabwoko ryabaye, nubwo hari ubwoko bwishwe kurusha ubundi cyangwa tubona ko aribwo bubarwa, ariko hari n'abandi bababaye, bisaba ko n'abandi baba barabigizemo uruhare bakwiriye kubihanirwa. Ari mu bantu ndibuka rwose yandika mu kinyamakuru bitaga L'Air de Liberté, utaratinyutse kugaragaza uburyo
abayobozi bo mu mujyi wa Kigali, icyo gihe umujyi wa Kigali wayoborwaga n'umudamu witwaga Rosa, aho yashakaga kwimura bamwe mu batuye umujyi, atinyuka kuvuga ko abatuye umujyi bashobora guhabwa ibyangombwa bibaranga ku buryo undi muntu uturutse hakurya y'umujyi wa Kigali byoroshye kumumenya. Kugeza n'igihe cyageze batangira gutemagura ama intoki abantu bari batuye muri Kigali mu mirenge imwe yo ku nkengero ya za Kiyovu bita za Cyahafi na za Gitega, bari bagiye bafite intoki mu majaride yabo babitema, bava kuba abantu bagomba kwimuka niba ari ubuhinzi n'icyo bitagomba kuba mu mujyi, kandi byari ibintu byari bisanzwe bitunze Abanyarwanda nta nicyo byangizagaho. Kugeza ubwo abanyamakuru n'abantu benshi babyibajijeho, kugeza ubwo Rose atatinye kuvuga ngo umuntu udafite miliyoni eshatu imyaka 97 murabyumva ikera y'amanyarwanda icyo gihe ari menshi cyane ugerageje n'ubu, ngo ntabwo yemerewe gutura mu mujyi wa Kigali. Uwo mugabo ndibuka rwose witwa rwose sorry Mushahidi ari mu bantu ba mbere batinyutse bwa mbere muri conference de presse, mu kiganiro mbwirwaruhame rwose cy'abanyamakuru, aramubaza ati wowe kuvuga ayo mafaranga, wowe winjira muri uyu mujyi wa Kigali uza kuyobora, wari ufite angahe kugira ngo wumve ko buri munyarwanda wese wemere gutura mu mujyi ategerezwa kuba afite byibura miliyoni eshatu? Ariho yasobanuraga ko n'abakozi bo mu rugo baba bakenewe n'abakozi basanzwe ubwabo kugira ngo bashobore kuba bitsa miliyoni eshatu, kereka yarayibye. Ubu wibye rero ntabwo ari umukozi w'igihugu, aba ari igisambo, uwo ntagomba kubarwa mu bakozi, ahubwo yagombye kwirukanwa akishyuzwa ibyo byanangombwa akabihanirwa. Aho rero byatumye ndushaho kumukunda, kuko icyo gihe ngerabaga mu mashyirahamwe haraga uburenganzira bw'ikiremwamuntu, n'ubu ntabwo nigeze mbihagarika kuko nicyo kintu mbona kiri imbere cyane kuri njye. We abivuga ku mugaragaro, atishigikirije ubwoko, atishigikirije ko yacitse ku icumu, ahubwo ashingiye bigaragaza ko yari agamije ko abanyarwanda bagomba kubana. Kuba rero ushobora gukora guverinema ukavuga ngo umuntu uramwibagiwe, noneho ariko ukahita ngo guverinoma y'abanyarwanda ni guverinoma noneho ije guca akarengane gakorwa na leta iriho, ngira ngo uwo muntu wabikora atyo nawe ni ukwamagana. Ibi rero nkaba ngomba kumva ku giti cyanjye mbivanye ku mutima, ngomba kumushimira abayobozi bashyize rero guverinoma y'abanyarwanda ikora mu buhungiro kuba yaramutekerejeho ndetse ikanamushyiramo, kuko ni ibintu byongera kumuha agaciro, bigaragaza n'ubutwari bwe kukugurira mudamu navuze Victoire Ingabire. Noneho nagaruka ku mashyaka bari abantu baturukamo, ngira ngo abayobozi bari amashyaka bashobora kuba bakora amatangazo, uretse ku ishyaka rya PDP ryo nta tangazo ryayo nabonye. Cyo nabonye ni Facebook yanditswe na Bwana Munyampeta Jean Damascene, secrétaire général wa PDP, ariko byo nkumva ntabivuga, iyo Facebook ntabivugaho byinshi, kuko yakiba ari itangazo ryatanzwe n'ishyaka nayo kubivugaho byinshi, ariko kubera ko ari umuntu wabihitisha akabitisha kuri Facebook, ndabifata nk'aho muri rwa rwego rw'igitekerezo cy'umuntu yitangiye, kubera ko njyewe nemera ko umuntu afite uburenganzira uwo ari we wese utanga igitekerezo, ndetse nta n'ugombye kubimuziza, ahubwo gusa icyo ntemera ni uko umuntu agomba kumva ko igitekerezo cye kiruta iby'abandi, kubera ko uburenganzira bw'umuntu burangira aho ubundi butangirira. Ariko Bwana Musengimana, uramutse undishuje ukaba warigeze ubona iyo communique ya PDP, wanyisomera ariko yo sinayibonye. Icyo nzi niyo Facebook ikomunike nashoboye kubona ni ishyaka FDI, indi nashoboye kubona ni ishyaka Isangano iyoborwa na Bwana Minani Jean Marie Vianney bakunda kwita Marebe, ni nayo matangazo nashoboye gusoma. Noneho nongera kubona n'irya Bwana Ntaganda Bernard washinze PS, mbera kuri mumbabare ntabwo mvuga ngo impamvu uvuze washinze, nuko noromaroma gushinga ishyaka no kuba umuyobozi n'ibintu bitandukanye. Ubwo rero ngagaruka nkavuga ku birebana n'abayobozi ba FDI, nashoboye gusoma amatangazo abiri na sonye. Uretse akanya gatoya, PDP Imanzi yasohoye itangazo, ubu turi kuvugana maze kuri koherereza.
ni rigufi cyane ushobora kuricishamwo amaso hanyuma tugakomeza iki kiganiro. Murakoze maze kurisoma kandi mugize neza kuba muringijejeho. Mbonye ryara nasingwe na Bwana Kayumba Vice President wa PDP. Ariko urisomye ubwaryo rikaba biryo mpita mperaho urabona ko bivuguruza. Ngira ngo sinzi niba bajya kurisoma ubwabo bajya kuryandika barabanje ko barisoma. Iyo bamaze kuvuga ngo Bwana Mushayidi ngo uharanira inyungu z'abanyarwanda bose. Kandi niyi guverinoma yagiyeho nayo mu byishingano zayo ni inyungu z'abanyarwanda bose. Aho rero nuje kuvuga ko bivugurusha ariko si ukwivuguruza kundi njye uko mbibona ni cya kibazo cy'imyumvire iri mu banyapolitiki bamwe b'u Rwanda batari bamenye ikibazo gihari cya kabiri batari bamenye icyo bagamije kuko niba ari abantu baharanira demokarasi nongere mbisubiremo niba ari abantu baharanira demokarasi hari umugabo uheruka gusesengura ibintu bitwa Munyangaje ndanamushimira kuko nabonye yarabisesenguranye ubushishozi n'ubuhanga niwe wagiye asesengura yifashisha ibyo yise document officiel nakwita ibimenyetso bifatika abanyiri ubwite bagiye bigaragariza nanjye aha kuri communique kuri itangazo y'ishyaka PDP nagendera ku ngero zisanzwe zibaho z'abanyapolitiki hano ku isi tunabona niba amashyaka abarwa mu rwego rwa opposition ni ukuvuga ngo ni amashyaka ya opposition ahanganye n'ishyaka riri ku butegetsi mu Rwanda ari ryo FPR. Ni ukuvuga ngo rero niba abo bantu kuko baharanira ko ibintu bihinduka bagombye kuba bari mu nzira imwe ya opposition batekereza ko mu Rwanda ubutegetsi buriho buhinduka. Ni ukuvuga bavuga guhinduka si ngombwa gusa ko buvaho ni ukuvuga ngo n'imikorere yabo igomba kubuhindura ariko ihinduka igana he igana muri ya nzira ya demokarasi atari wa gusa ngo ubutegetsi bwavuyeho cyangwa bwahinduye imikorere ariko ntacyo bwigeze bukora kubirebana n'ikibazo cya demokarasi kuko burya ikibazo kiri mu Rwanda ni ikibazo cya demokarasi kuko iyo hari demokarasi ubutabera burubahirizwa iyo hari demokarasi uburenganzira bw'ikiremwamuntu burubahirizwa iyo ibyo byubahirijwe buri muturage wese yibona muri ubwo buyobozi buri muturage wese ibimureba abyibonamo inyungu zose azibonamo z'igihugu zimusohotsemo. Aha rero niho nashaka kuvuga nti aba bayobozi b'aya mashyaka bagomba kuba batarinjiye muri izo nzira. Na ngarutse natangiye mvuga ngo ndagerageza gushaka ibisobanuro mfatiye ku yandi mashyaka n'uko akora hanze. Nuko iyo urebye tuvuge ko muri Amerika n'Ubufaransa nizo politiki abantu bakunda gukurikira n'Ubwongereza kubera ko nk'ibihugu byacu ibyo bita ibihugu by'Uburayi bw'Amajyaruguru bita le pays scandinave ntabwo Afurika n'abantu benshi bakunda kubikurikira kubera ko indimi zabo zigorana ko politiki yabo y'Abaholandi y'Abadage y'Abasuwedi y'Abadanwa y'Abafinilande y'Abanorvegie ni politiki zikorwa mu ndimi zabo ni bake cyane batinyuka kubishyira mu ndimi mpuzamahanga mu gihe mu karere k'iwacu nk'u Rwanda bumva igifaransa n'icyongereza biborohera kugira ngo bamenye politiki y'Ubufaransa y'Ubwongereza n'iy'Amerika reka arizo mperaho nkurikira nubwo izanga ntazibagirana kuko urebye bijya guhura icyo bitaneye gusa n'igito nuko ibyo bihugu ravuze byose biyoborwa n'abami ariko mu nzira za demokarasi zo ni zimwe formule ni nuko mu Bwongereza hakunda kuba icyo bita primaire muri Amerika primaire mu Ufaransa primaire byumvikane neza no kuvuga ngo ni amashyaka abahanganye igihe cy'amatora agiye kugera ku bareba bazajya ku buyobozi bw'igihugu president ayo mashyaka ubwayo havamo abakandida ubwabo bumva bo muri ayo mashyaka bose bahure muri iryo shyaka rimwe bumva bashaka iyo myanya ariko kubera ko bose baba batabemeranyaho buri mukandida agaragaza umushinga we yamara kugaragaza umushinga we abayoboke b'ishyaka bagatora iyo batoye uwo batoye icyo gihe muri iryo shyaka ntabwo babandi bari bahanganye mu mashyaka baba umwanzi we ahubwo bose bajya
inyuma niyo mpamvu ishyaka bo baryita ngo ni la famille politique famille paritaire mu giholandi niko babyita iwacu ubwo mu cyongereza ni ka politique famille ariko icyo gihe iyo bikoze gutyo nukuvuga ngo nuko bo bibonamo urwo rwego rwabo bagiye gukoreramo ubo bahanganye ntabwo ari uko bari kumwe muri iryo shyaka kabahorandi babivuga neza bavuga ko abantu bari mu ishyaka rimwe bagomba kugira ibitekerezo bigana hamwe nukubera kubera ko ya ntego nyamukuru bose bagomba kuyihuriraho kubera ko icyo bagamije ari cyo bagomba kwimakaza ari byo abantu bagomba kwita ngo programo y'ishyaka cyangwa focus cyangwa policy nubwo ngo rero icyo gitugarutse niho ngaruka mvuga nti ishyaka PDP imanzi ishyaka FDG inkingi ishyaka isangano uretse ko ndagira ryo apati kurusha FD na PDP ishyaka PS imbera kuri byo ndayishyira mu dukubo kubera ko iyo ri kapitena bisobanura ko ndayitindaho cyane nuko PS imbera kuri rimwe ibice bibi hari PS imbera kuri yemewe na PS imbera kuri deja irimwe ibice bitatu hari PS imbera kuri yemewe hari PS imbera kuri yariyowe na Ntaganda na PS imbera kuri yari yemewe n'abakunzi bake ubwo rero ijo ntabwo mbitindaho umuntu uburana ngo numuyoboke we umuyoboke ntabwo ari urufunguzo umuyoboke w'ishyaka ntabwo ari ibigori uvuga ngo ni ibigori byanjye nahinze ndahinika reka reka ahubwo ibintu nabibonye ngira ubwoba ndavuga ati abantu ko bavuga ngo barwanya Kagame ngo n'umunyagitugu ko bavuga ngo barwanya ngo FPL yumva ko abayoboke bari ntandi bajya aba bantu bageze ku butegetsi babigenza bate ntabwo ku umuyoboke w'ishyaka bikubuza kwisanzura natanga urugero rwa perezida wa Amerika ubu ngubu nyakubahwa Trump yahoze ari umuyoboke w'abademokrate w'abarepubulika igihe kiza kugera aza kubona inshingano ze cyangwa imitekerereze y'ishyaka ry'abarepubulika atayemera avamo aragenda ikomereza ubuzima ariko nyuma igihe cyarageze arongera agaruka muri iryo shyaka none n'ejo ubu yari yamamaje aratsinda kandi yamamaje yitwa umurepubulika ubu ni perezida w'igihugu cy'Amerika ariko waturutse mu ishyaka ry'abarepubulika aho rero nshaka kuvuga ngo ku muntu ari umuyoboke w'ishyaka ntabwo ari ingaruswa muhito ngo bumve ko nyine ni umuntu waziritse nko kuri sentire yawe ngo bumve ko ari umuntu ushisha ushatse ni umuntu uba ufite ibitekerezo bye kandi nawe ugamije kubigaragaza ntabwo rero umuntu yatinyuka ngo avuge ngo kanaka ngo yagiye mwira guverinoma ngo yari umuyoboke wanjye akumva ko kuba yari umuyoboke bimubuza uburenganzira bwo kugira ibitekerezo bimugira uburenganzira bwo kugira ikindi yakora ahubwo igiteye isoni ni ukumva nk'ayo mashyaka ya PS imbera kuri kumva nk'ayo mashyaka isangano ataza abayoboke bayo nicyo kinateye isoni bigaragaza ko abo bayobozi batazi kujera batazi gucunga niba badashobora gucunga ayo mashyaka yabo ngo bacunge abo bayoboke babo aho baramutse bageze ku buyobozi bw'igihugu bazabishobora ariko twizere ko batazabugeraho ubwo rero tugarutse ku birebana na PDP ntabwo mbitindaho cyane nabivuze navuze ko ubwabo bivuguruza mu gika cya nyuma aho bavuga ko Mushayidi bwe arwanira inyungu z'abanyarwanda bose kandi nira guverinoma yagiyeho y'abanyarwanda akora mu buhungiro mu nshingano zayo iz'abanyarwanda bose nari nabitangiye ndetse naratanga ntarisoma mvuga atahubwo byari kuba ari ikibazo iyo baramuka Mushayidi baramutse batamushyigikira guverinoma kagaruka mvuga nti Mushayidi Victoire Ingabire urwego bagezeho ni urwego rurenze icyo bita amashyaka bitamo n'amashyaka yabo ega nta n'igihamya ko bageze no mu Rwanda ibintu bihindutse baguma muri PDP nta n'igihamya ko nubaho bari ari aba PDP kuko nge nshobora kubihamya nk'umuntu wabyihagarariye unabizi nza abantu bagemura Mushayidi batabarizwa mu ishyaka PDP wamvuguruza azaze hano kuri radio tubiganire niba ngombwa n'amazina amwe nshobora kuyavuga n'ubwo amwe nshobora kuyahishira kubera aho bari kugira ngo batagira menace nza abantu basura Mushayidi batari mu ishyaka PDP
nzabantu basura Victoire Ingabire batari mu ishyaka FDI, nzabantu bagemura Victoire Ingabire batari mu ishyaka FDI, nzabantu bemera Victoire Ingabire batari mu ishyaka FDI bemera ibitekerezo bye bamushyigikira, nzabantu bashyigikira Mushayidi batari mu ishyaka PDP Imanzi. Bivuga ngo aba bayoboke baya mashyaka cyane cyane aba bayobozi bahindura imyumvire, ntibumve ko bari abantu ari abantu bafashe mu mifuka yabo n'ikimenyimenyi. Ubu nababwira ko uruhare runini uba rufiteho ni Leta y'u Rwanda, kuko bo ntibazi uko birirwa, ntibazi n'uko barara. Leta y'u Rwanda ibafashe bafunze niyo ibazi, ni neza abo babonana nabo nishobora no kubakoresha icyo bashoboye, naho ubu bwabo ahubwo byari kuba ari ikibazo. Nge ni nacyo kibazo mfite kuri aya mashyaka y'ukuntu iyi guverinoma iyo usomye ibyo yakoze yanditse, ahubwo yabikoze mu rwego rwo kubatabariza kugira ngo barusheho kugaragaza akarengane bari abantu barimo, niba ari cyo bagezeho babagize mu ntego za mbere zabo bagomba gufungura. Ahubwo iki kibazo ndibaza, gusa aya mashyaka ntabwo yifuza ko bariya abantu gita bari deri babo bafungurwa. Icyo kibazo mfite, niba si byifuza, ni kuki batumva bafatanya n'abandi ngo abo bantu bashobore gufungurwa? Ese ahubwo ni iki bagaya ayo mashyaka cyangwa iriya guverinoma muri iyo nzira batangiye guverinoma itaramara n'ukwezi igiyeho ngo bavuge bati ahubwo ntacyo mutumariye muratuvangira? Ahubwo bo ni iki bakoze bagaragarije abanyarwanda muri rusange? Twe tubibona, tuzi ko abo bantu bafunze bari mu ibohero barengana, bavuga ngo aricyo bakoze. Iyo bavuga bati abantu bacu bari bagiye gufungurwa none kubera iriya guverinoma yagiyeho yabashyizemo ntibagifungure, Mushayidi turabizi twese yakatiwe burundu, Madamu Victoire Ingabire yakatiwe imyaka 15. Ahubwo ikintangaza nko ku ishyaka FDI ni ukumva ukuntu ubu Victoire Ingabire mu mategeko nyarwanda kugeza n'uyu munsi atarahinduka ageze ku rwego, ahubwo ubu bagombye kuba babwira umwavoka we ko agomba gusaba ko Victoire afungurwa kubera ko yitwaye neza muri prison, kuko ayo mategeko nyarwanda asaba ko umuntu umaze kimwe cya gatatu muri prison witwaye neza kerekanye ba barayahinduye. Ubwo naza barayahinduye umuntu yamfasha akabinyereka, ariko nari nzera atarahinduka akaba ahubwo yahabwa icyo bitaga liberation conditionnelle kubera ko yitwaye neza muri prison niba arakatiwe imyaka 15, kimwe cya gatatu ni imyaka 5, ora ubu ngubu niba ntibeshye Victoire amaze mu myaka 7. Mushayidi we ni ikindi kibazo, kuko Mushayidi we kugira ngo ashobore kuva muri prison bisaba byibura impamvu ebyiri cyangwa ya gatatu ishobora kubaho nayo, ni ukuvuga ngo swat Mushayidi yasaba imbabazi Perezida wa Repubulika akazimuha cyangwa akazimwima, swat Perezida wa Repubulika ashobora kuba we ubwe ashobora kuvuga ati mpaye imfungwa za politiki imbabazi. Icya gatatu ni uko hari abantu bagenda bakabafunguza muri prison. Ibyo byose nibyo bishoboka, ariko ibyo nkeka ko ntabwo ari inshi, ntabwo nkeka ko biri mu bushobozi bw'ishyaka PDP kugeza kuri uyu munota nzi kwitarana bikora ibyo ngibyo. Ibyo yagomba gukora yararikoze, yamushakiye abavoka, yamushakiye mugemura, okay. Ariko ibindi ngira ngo hagomba kuba mbere yuko bakora rya tangazo hashobora kuba hari umujinya wari ushingiye ku bibazo, bishobora kuba hari ibindi biriho byihishe inyuma bikazamura. Aho nkagaruka ngira ngo ngira inama amashyaka cyangwa abanyamashyaka bagenzi banjye, nyabune bihangane baze bareka gutsindwa n'umujinya, kuko umujinya ibyo ukora urasambura ntabwo wubaka. Bajye babanza baruhuke gato mbere yuko bagira ibintu batangaza, kuko nshobora kubabwira nti ari amatangazo bashoboye nta wundi wayungukiyemo uretse ishyaka riri ku butegetsi rihanganye na opposition rigaragaza ku mugaragaro ati ya opposition muza mwumva mwayiyumviye mwabonye uburyo irimo irashwanyagurana ubwayo. Ntabwo icyo gihe rero wavuga ngo ni opposition ubyungukiyemo wundi, ni iriya guverinoma yagiyeho y'abanyarwanda bo mu buhungiro, kubera ko nyine yagaragaje uburyo
ya mashaka yandi adashaka uburyo yakorana n'abandi banyarwanda yagaragaje uburyo uko bayishyiragaho bamwe birirwa bavuga ngo ni ishyaka rya ishema rya gizio guverinoma yagaragaje ko atari byo kuko amashyaka ubwayo yihagurukiye akagaragaza ati imakire chantari no muri pesi mbera kuri mujoje specioza no muri isangano mushedi dokasiasi no muri pdp Victoire Ingabire no muri fd ubwo ni mujya kubara se mazanga ko ya guverinoma atari y'abanyarwanda iyo mbamba babwira nti hatsinze abantu babiri noneho wagaruka inyuma ugasanga ahubwo ayo mashyaka niyo yatsinzwe ubu ntabwo ngiye kiyabara nk'amashyaka yo muri opposition nimureba nabi muzasanga ahubwo ari nk'amashyaka yagiye ku gihande cya FPR kuko iriya guverinoma y'abanyarwanda yo mu buhungiro ni igihande cyagiyeho cya guverinoma igamije guhangana na guverinoma y'i Kigali iyobowe n'ishyaka FPR nuko none iyo guverinoma ya Kigali igomba guhaguruka ikamagana iriya abantu nayo bahagurutse bamagana iyo guverinoma iyobowe na Bwana Nahimana Thomas ubwo urumva rero wagombye guhangana nawe ni guverinoma ya Kigali none nayo mashyaka yahagurutse urumva agiye mu gikundi kimwe cy'abahangana urebye ushatse kubifata avuga ati noneho ubwo ya mashyaka yitwa ko ari ya opposition ubwo ni ukubishyira mu dukubo nayo yahagurutse ahangana n'iyo guverinoma ukibaza ese ayo mashyaka arakorera abande ariko inama nayaha yoroshye n'imwe nibakore niba hari icyo bakora abanyarwanda bazabagirira niba gihari niba ntacyo nibemere baba abademokarate uba uyu mudemokarate ubundi uzanye inkuru nziza niyo ukurikira nizo ngero nabahaye mbereka muri Amerika mbereka mu Bufaransa uko byagiye bigenda muri primaire ubushize Hollande yahanganye n'abandi arabatsinda amaze kubatsinda abandi bose bajya inyuma ye ishyaka ry'abasosiyaliste riratsinda Hollande arangiza manda ye ejo bundi primaire yaratangiye mu ishyaka ryahoze ryitwa ngo ni ry'abarepubulike n'ubundi yari yobowe na Sarkozy Sarkozy ari yamamaza arenje pari yamamaza Fiyo ari yamamaza n'abandi Fiyo aratsinda ba arenje pe barahaguruka ba Sarkozy baravuga ati tugiye inyuma ya Fiyo kubera ko byanjye navuze ati ni famille politique ni ishyaka rimwe bakeneye ko rigera ku butegetsi kugira ngo ya programme ya rya shyaka ryabo bahuriyemo izashobore kugezwa ku banyagihugu ishobora kugira ikikorera abanyagihugu gitandukanye na ya mashyaka yandi bahanganye kuko bo bahanganye n'andi mashyaka ntabwo bahanganye bo bwabo hagati yabo nabo rero kagira ngo mpamagara ya mashyaka FDG amashyaka PDP imanzi ko ba kwemera bakaba intwari bakumva ko ari guverinoma ibyo yakoze ari byo ahubwo bakwiriye kuyishyigikira niba badashobora kuyishyigikira nibagira ibyo bakora ariko kuri uyu mwanya nakwemeza ko kurikije igihe maze muri politiki ya opposition nkurikije imikorere y'ishyaka PDP nzi nkurikije imikorere y'ishyaka FDI nzi ntacyo bashobora gukora gishobora kuruta ibyira guverinoma yiyemeje yagiyeho y'abanyarwanda mu buhungiro iriho igifite agaciro nuko bakorana babashyigikira mu buryo bw'umutungo babashyira mu buryo nakwita bwo kubamamaza babashyikira mu buryo bwo kuyijyamo bongera umubare wo bayirimo gukora abayirimo deja kubera ko nira guverinoma umuyobozi wajya kubaha Nahimana Thomas yivugiye ko imiryango igifunguye ko abumva bashaka kuyijyamo baza bakajyamo kandi icyo ntabwo cyabari ubwa mbere kibaye na nyakubaha Museveni perezida wa Uganda yigeze avuga ati niba abagande bumva abagize guverinoma gukora urwego rukora ya leta ntabwo rukorera ishyaka rimwe bakwiyongera kwabyongera icy'ingenzi ni uko bakorera abanyagihugu niba guverinoma rero bumva nayo nkurikije ibyo nyakubaha Nahimana Thomas nk'umuyobozi wa guverinoma y'abanyarwanda ukora mu kongera abivuze avuga ati imiryango iracyafunguye abantu ku giti cyabo bashaka kujyamo baza amashaka ashaka kujyamo yaza kuko avuga ijambo rifungura avuga ati ndabizi ko hari abagize ubwoba kandi hari impamvu
zituma bagira ubwoba ariko tugomba gushima ati nabatinyutse bakaza kuyijyamo. Ubwo rero no kuvuga ngo numva njye bari cyo kintu bakwire gukora naho ibindi byo bigaragara ko niba bigumamo bizaba ari byo kujya gusa mu ntambara badashobora gutsinda kuko iriya guverinoma yamaze kugira urwego igezeho kuko amashyaka menshi ayibonamo abanyarwanda benshi batari mu mashyaka bayibonamo ahubwo iki keneye kugeza kuri uyu munota nuko igomba gushyigikirwa naho abandi bo ibyo barimo niba bihari nongera bisubire niba bikomeza nibigira agaciro bikigaragaza abanyarwanda bazabikurikira ariko bareke guhangana kuzana ibintu bidashoboka icyo bakora kuko sinumva umuntu waharanira gufunguza Bwana Mushayidi Deogratias iyo imyigaragambyo yabayeho urebye abantu baba bari bafite pankarite za Mushayidi Deogratias aba ari abantu bakubise yewe hari n'abanyamahanga baba barimo bamuzi bahuriye mu manama muki batari abanyarwanda ubwo se abongabuza ngo nabayoke ba PDP none se ubwo ngabo uzababuza kugira uburenganzira bwabo ntibishoboka uriya mudamu Victoire Ingabire hari abantu ziba bazungu nabo baba barimo bamushyigikiye ntabwo ari abanyarwanda ntibamwishaka FDG ubwo se ngabo nabo uzababwira ngo ubashyire mu ishumi ibyo ntibishoboka. Icyo cyari igice cya mbere cy'ikiganiro radio Ijwi rya Rubanda yagiranye na Bwana Jean Damascene Ntaganzwa ku itariki ya 28 z'ukwa kabiri 2017. Iyi ni radio Ijwi rya Rubanda.